Akinze kandi mo kare. Mugenzi we muhamagare. Allo? Wagiye kandi wa mugore we? Wagiye mu bitaramo, sinakubujije kugenda mu bitaramo n'iyo nda utarabyara. Ngo? Sinabwiye ngo uzabanze ubyare ubone kujya mu bitaramo, nimba uzobijamo ariko wamaze kubyara. None uzaza kumvunagurira umwana muri iyo nda nzakureke? Kubwije ukuri, umwana ntagira ikibazo muri iyo nda uzabona. Ngo ntacyo azaba? Ehe. Tisha, Sawa. uvuye he? Namenye gusura inshuti yanjye yaraye. Ariko uzawumva uri muzima cyangwa barakurose? Nagize gute? Wagize gute? Amajwi nagwishyuriye nayagwishyuye ngo uzoberwe uyibaye banki ntuzi. Sinyizeye mu gitondo mare nza gusura wa mushuti wanjye yari. Rero mu gitondo sinakubwiye ngo uzaje gushaka akazi nk'abandi bana uranguranye uri muri Akazi hari igishoro wambaye, sinzi igishoro urambaye. Urimo kubona ko umwana wari hakurya ejo bundi yasohoye intuzi invitation y'ubukwe, nawe uzaberwe yebayeba ko intuzi ko kakabwe. Sinyabwiye ngo nzoshaka wa mukobwa wa hariya karaje hanze umare uranyangira ngo mutange ufite ubunyene mare ndamwihorera. Uzamushaka n'ubwo bunebwe bwawe uzamutungisha iki? Sahaje hanze. Karaje hanze. Karaje hanze yazonyoreza ifaranga. Nibwo niyo mpamvu ufite ubwo bunebwe ngo utegeye ku mugore. Azonyoreza ifaranga. Ariko wowe na nyoko murananiye wa mwana. Azonyoreza ifaranga njyewe ntabwo nshaka gukora njyewe. Uragurirwa kuri ino zuba ryo muri Kenya uzi nyene zaryana. None njo usurize ngo uruhankurushe iki? Urabona ko mvuye muri protector. Tiwana dusigaye n'ifaranga ngo tujye, inzara yatwishe, mama yagiye gusura n'iriya muhana. Nta faranga namusigiye mu gitondo. Yambwiye ngo nta faranga bamusigiye, nta na mboga yabuze ngo tujye, ifu nayo igiye gushira sinzi ko turi bujye nijoro. Namusigiye izi mboga mu gitondo. Kwe gatabacombe ngo murye. Yambwiye ngo nta faranga wasize mama, ntabwo nigende iriya wa mungu yambwiye njye iwabo mani ndajya kubera ko sinari nariye. Ariko wowe na nyoko murananiye. Umuntu wahize ahita kujya kudakubita umugore niwe wahemutse. Wowe na nyoko nzabakubita mu zumiko. Yagiye umubwire ntumubwire njyewe. Sinkubwire se wowe uranyoroheye kwirirwa uyebayeba gusa. Uko ntubuze nayo imboga nanjye nkazana ifoto ukareba ko iki gihugu twagituramo mu mahoro. None se wazanye ngahe se cyo kugura amata tucumbe? Azanye angahe? Genda mva imbere wowe uje mukunsakuriza. Ufite igifunguzo? Nyoko ntiyarujanye ko sinsanze yafunze intuze ngo yagiye muri bya bisi muri ya ntuze yawe. Muri ya huduma.